biciye mu ijambo rya mu izina rya Yesu dusenze twizeye amen. Nibuhoraho aramahoro yawe, nibuhoraho ari ibyishimo byawe, komeza komeza inzira watangiye, wicika intege, wahisemo neza, Nyagasani muri kumwe, ninterwa nkajya mu byago, nzimugize Imana, nimbona ngiye gutsindwa, nzambaza Imana, niyo nyir'umuvunyi, niyitanga imbaraga, kuko namenye kwinkunda, nzajya mwihungira, niyo mukiro. Amen. Komera Imana mu mashyi. Byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira komeza inzira watangiye, ntucike intege. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru muri kumwe, duhereze Imana icyubahiro. Shimiye Imana inyemereye guhagarara imbere yanyu, mbiha agaciro kuko ndiyizi amateka ya kera, ndiyizi muri byinshi, bimwe na bimwe tutajya tubabwira kubera impamvu z'akazi, ariko mpaye Imana icyubahiro ko inyemereye guhagarara imbere yanyu, ndi intumwa y'Imana, tuyihereza icyubahiro. Hanyuma by'umwihariko turashimira ababyeyi, turashimira abashumba bacu, Bishop na Mama Bishop, umwuka w'Imana banyuramo bakadutoza kuva aho twari turi kugera aha. Ngewe natangiriye muri iri torero, none natangiriye gukora umurimo w'Imana mu buryo bwagutse bw'ivugabutumwa. Rero ntekereza ko ababyeyi, iyo mwibutse aho tuvuye n'aho tugeze, binyuze mu kudutoza, mukicara mukaduha umwanya tukavuga, nizera ko namwe muba murimo guserebura intsinzi. Munyemerere tubatunga ibiganza tuvuge Imana ibaha umugisha. Kandi turashimira abashumba dufatanyije umurimo ko baba badusengeye kugira ngo muri uyu mwanya tuze guhagararana n'Imana. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Kandi turashimira abakristo muri rusange, wakoze kuza, wagize neza. Ngirira uwo mwegeranye umubwire ngo wakoze kuza kandi aragusuhuje. Nkimara kubwirwa ko nzahagarara imbere y'ubwoko bw'Imana, nkagira icyo mvuga. Muri byinshi umuntu aba yarateguye, hari igihe uri mu nzira ugenda ukumva hari ibikujemo, ukajya mu ijambo ugategura, ugafata agenda ukabika. Ubu kuva hano kugera aha bigeze, izi zose ni inyigisho ziba ziteguye, ziraza uri mu nzira ugenda, ugahita ubisevinga ahantu muri telefone, wagera mu rugo ukabyandika ugashyira muri agenda, ahubwo ugasenga Imana gusa ukavuga uti umunsi umwanya wabonetse, aya magambo rwose nzayavuga. Ariko kimwe mu byantunguye nuko iyo uhawe umwanya wo kuvuga, wowe ivaho, ibyo watekerezaga nk'umuntu bivaho, ahubwo Imana ubwayo ikagusura, ikagusanga muri byinshi wateguye. Ishobora kugira ibyo ikoreshamo, ariko hari n'ubwiza n'ibishyashya kandi warateguye muri agenda ibintu byuzuye. Ndashimira Imana rero ko nkimara kubwirwa ko nzahagarara imbere y'ubwoko bw'Imana nkavuga, nabajije Imana ngo ko ari wowe wararitse, ko ari wowe watumiye, ko ari wowe uzi abari buterane, ko ari wowe uzi icyo bakeneye kubwirwa, njye nk'intumwa yawe, njye nk'umuseriveri ndi buze guseriva iki. Duhereze Imana icyubahiro. Ndashimira Imana ko yateguye rero. Ubu mpagaze hano nk'umuseriveri, mpagaze hano nk'umuntu ugiye kubahereza gusa, ariko ibyo ngiye kubaha ntabwo byateguriwe ino, ahubwo byateguriwe mu ijuru. Imana irambwira ngo ninze mbibashyikirize. Byakira uyikomera mu mashyi mu izina ryera rya Yesu, amen. Imana ibaha umugisha kuboneka muri iri teraniro rya kabiri.
hari impamvu nyinshi zatumye uboneka mu rya kabiri ntuboneke mu rya mbere. Ni nayo mpamvu ushobora gusanga nubwo amagambo asomwa ari amwe, ariko mu buryo bwo kuyasobanura ushobora gusanga hari ibyavuzwe mu iteraniro rya mbere ariko nyamara bishobora kutaboneka mu iteraniro rya kabiri, bitewe n'uko hari uwabonetse mu rya mbere byarebaga, mu iteraniro rya kabiri akaba atateranye. Imana nishimwe. Ushobora no gusanga hari ibiboneka mu iteraniro rya kabiri ariko bitabonetse mu rya mbere, kubera we wateranye ikiri buvugwe n'icyawe, ikitavuzwe n'icyari icyawe. Imana yo mu ijuru nishimwe. Njya ngereranya ijambo ry'Imana na kuriya kuntu tujya mu minsi mikuru itandukanye aho batwakirira. Iyo urebye kuri arya meza uko aba ibintu biba biteguye, hari ibyo urebaho ugasanga ukurikije igihe uherukira mu cyaro we ntago wabirya, ahubwo wo kwiyarurira ku bindi bigendanye n'igihe ugezemo nyine cyawe. Ugasanga umuntu uheruka mu cyaro kera akumbuye ibijumba, akumbuye imyumbati, uwo muntu nawe arabyarura akagubwa neza. Ariko hari n'undi wisanga nawe yibanze ku muceri n'ifiriti bitewe n'igihe nawe cye ari byo akunze. Imana ishimwe. No mu ijambo ry'Imana rero icyo uzajya wumva kitakureba ntukagire ikibazo, kirimo kirareba uriya wo ku ruhande, nawe icyawe mu kanya kiraza. Imana ishimwe. Haleluya. Icyo nzi cyo nta muntu uburyo usohoka atagize ikintu afata. Birashoboka ko wafata ka potaje konyine ukagenda ukicara nk'umusirimu, ariko nyamara nawe kagize guteka kuguye neza. Undi ashobora gufata ku mafuru yonyine akicara nawe akagubwa neza. Undi yafata ka kofi gusa nawe akagubwa neza. Ariko hari n'undi kubera impamvu ahera ku cyambere agasoreza ku cyanyuma nawe akagubwa neza. Uwo nawe ntumwibazeho cyane, nawe ni ukubera impamvu. Imana yo mu ijuru nishimwe. N'iri jambo ry'Imana tugiye gusangira rero, birashoboka ko waza kugira peti uhereye ku cyambere kugeza ku cyanyuma kandi nawe ukagubwa neza. Ariko biranashoboka neza yuko uri bufatemo akantu kamwe gusa, ariko nawe nyamara ibirori bikaba byakubereye byiza, iteraniro rikaba ryakuryoheye, kuboneka kwawe hano bikaba byabaye iby'umumaro, kubera ko wabonye akantu kamwe ariko kari kaguye neza. Umubiri wawe duhereza Imana icyubahiro. Imana nishimwe. Ndagira ngo sabe Pastor Asumta afashe dusangire umugisha, asomere amagambo y'Imana tugiye kuganira, Imana yashyize ku mutima kugira ngo mbabwire kandi mu gihe gito gishoboka. Igitabo cya kabiri cya Samweli ibice 9 umurongo waho wa mbere kugeza ku murongo wa 5. Igitabo cya kabiri cya Samweli ibice 9 umurongo waho wa mbere kugera ku wa 5. Imana imuha umugisha. Reka dusome mu izina rya Yesu. Igitabo cya kabiri cya Samweli ibice 9 umurongo wa mbere tugeze ku wa 5. Bukeye Dawidi arabaza ati, mbese hari uwasigaye mu muryango wa Sawuli ngo mugirire neza ku bwa Yonatani? Kandi mu nzu ya Sawuli hariho umugaragu witwaga Siba, baramuhamagara ngo yitabe Dawidi. Umwami aramubaza ati, mbese niwe Siba? Nawe ati, ni nge umugaragu wawe. Umwami aramubaza ati, harya ntawe uriho mu nzu ya Sawuli ngo mugirire imbabazi z'Imana? Siba asubiza umwami ati, haracyari umwana we Yonatani umugaye ibirenge. Umwami aramubaza ati, abahe? Siba asubiza umwami ati, aba mu rugo rwa Makiri mwene Amiyeli i Lodebari. Umwami aramutumira amukura mu rugo rwa Makiri mwene Amiyeli i Lodebari. Amen. Komera Imana mu mashyi. Umwami aramutumira amukura mu rugo kwa Amiyeli i Lodebari. Duhereza Imana icyubahiro. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 45 kugera ku murongo wa 46. Ubundi dufunge Bibiliya zacu twumve icyo Imana yagambiriye kutubwira muri aya materaniro. Kadusome mu izina rya Yesu. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 45 tugeze kwa 46. Filipo abona Natanayeli aramubaza ati, uwo Mose yanditse mu mategeko n'abahanuzi bakamwandika twamubonye. Haleluya. Ni Yesu mwene Yosefu w'i Nazareti. Natanayeli aramubaza ati, mbese i Nazareti hari icyiza cyahaturuka? Filipo aramusubiza ati, ngwino urebe. Dukomere Imana mu mashyi. Hanyuma ndagira ngo mbasabe mufunge Bibiliya zanyu, hanyuma muntege amatwi nanjye ntumikiriye yampamagaye.
hanyuma dusoze dusenga dutahe. Twumvise inkuru ya Yonatani na Mefibosheti. Nsubiye inyuma gatoya mu byo tutasomye ariko nge nasomye, nuko iyo usomye iyi nkuru usanga Yonatani ni umuhungu w'imfura ya Sawuli, ni imfura ya Sawuli. Noneho Sawuli yarwanyaga Dawidi, hanyuma uyu muhungu we w'imfura Yonatani akaba yari umusirikare kandi ukomeye w'umunyembaraga. Hari aho nasomye nsanga ngo yarushaga imbaraga intare, yari umunyembaraga ukomeye, yakoraga neza umurimo ashinzwe wa gisirikare, ari hafi ya se Sawuli, akora neza umurimo anezeza Sawuli, ariko by'umwihariko yari afite irindi banga yagendanaga. Nubwo yabaga mu gisirikare, nubwo yari afite inshingano zitandukanye mu gisirikare, ariko yari afite ibanga ryo gusenga Imana. Yari afite ukuntu abana n'Imana, yari afite ukuntu agendana nayo. Yafataga umwanya agasenga Imana, akabaza Imana inkuru z'urugendo, akabaza Imana iherezo ry'urugamba. Yegera Imana arasenga. Imana imaze kubona ko ayihaye umwanya, nayo irangije umuha umwanya, aragenda yakira amakuru y'ijuru, aragenda ahabwa amakuru neza, ahabwa amakuru y'uko se umubyara atari we uri bukomeze kuba ku ngoma, ahubwo abwirwa y'uko uwo nguwo urimo kurwanywa, uwo nguwo urimo gutotezwa, ari ugiye gufata ubwami, ari ugiye kuba ku ngoma. Arangije ibyo bintu arabyakira, aravuga ngo nzakora umurimo ushinzwe wa gisirikare neza, ariko nzanahagararira Imana mu mwanya nkwiye kuyihagarariramo. Dukomere Imana mu mashyi. Mboneraho kukubwira nkiri aha ngaha, hagararira Imana neza mu mwanya urimo, mu gihe gikwiriye. Imana izerekana ko wahagararanye nayo, tuyihereza icyubahiro. Umwanya ufite mu nzego zitandukanye, aho ukorera hatandukanye, Imana iragukeneye kuca bugufi ugasenga Imana, ikakubwira inkuru zihinyuza, inkuru ziriho muri iki gihe, inkuru z'urucantege ziriho. Imana ikakwihera ayandi makuru, ugacuruzanya n'abantu bavuga ngo nta kigenda, ariko wowe ubitse ibanga rivuga ngo kiragenda kandi kizakomeza kigende. Imana yo mu ijuru nishimwe. Nawe abaho muri ubwo buzima, aba mu buzima busenga kandi aba mu buzima bukora inshingano ze za gisirikare. Imana ihabwa icyubahiro. Arangije ngo akora umurimo mwiza, akajya asimbuka akabwira Dawidi ati nubwo ndi ku rugamba kandi rwo kukurwanya, kubera uko biteguye, byateguwe na data, ndagira ngo ngutangarize yuko uyu munsi turi bukorere muri iki cyerekezo cyo mu majyepfo. Nawe ntuze kuboneka mu majyepfo, ahubwo wibere mu majyaruguru, tuze kubusanya natwe. Ndi bukora akazi neza, ariko nzi ko katari butanga umusaruro wa data, ahubwo kari butanga umusaruro wo mu bwami bw'Imana. Tuyikomere mu mashyi. Agenda nibanga, arasa nibanga, akora n'umurimo ibanga, apanga gisirikare, arapanga abantu bose ku murongo, ariko abikora nibanga. Aravuga ngo nzarwanya ibyo kurwanya, ariko ibitari byo kurwanywa ntabwo nzabirwanya. Aragenda gukora umurimo mwiza, aragenda yubaka ubushuti, abwubaka na Dawidi. Nasomye Bibiliya irambwira ngo hari aho yageze afata zimwe mu ntwaro azihereza Dawidi, arangije agafata n'umukandara we arawiyambura, awukenyeza Dawidi, aramubwira ngo ngaho komera kandi komeza. Imana yo mu ijuru guha umugisha. Tuyikomere mu mashyi. Haleluya. Dawidi ngabyandika ahantu mu mutima we, aho abantu batareba, biragenda bibigitsika mutima. Aravuga ngo uyu muhungu ankoreye neza mu gihe kitari cyo gukorerwa neza, antekerejeho neza mu gihe kitari cyo gutekerezwaho neza, aranyibutse mu gihe kitari cyo kwibukwa. Ndagira ngo nkubwire uri muri iri teraniro, nawe ubu umumaro mu gihe nk'iki, ubu umumaro mu mugisha Imana yaguhaye, ubu umumaro mu nshingano Imana yaguhaye, kugira ngo ugire burokora muri iki gihe. Duhereze Imana icyubahiro. Nababwiye ngo hari ibyo muri bwumve mutumvishe, hari n'ibyo mwumvishe ariko mutari bwumve muri iri teraniro, biterwa n'impamvu.
Imana yo mu ijuru nishimwe. Ngo arangize akomeza gutyo umurimo. Birangiye uko urugamba rwari rukomeye rushyushye, yari afite umwana witwa Mefibosheti, yari afite imyaka 5 y'amavuko. Ngo barangize barahunga, bakimara kuhunga wari umufite amukubita mu mugongo, arangije aramuhungana. Uwo mwana yari muzima nta kibazo yari afite. Ngo baragenda bageze mu nzira, kubera urugendo rugoye no kwirukanka, ngo umwana yinyufuka munuza mu njishi, arangije yikubita hasi. Uwo mwanya ahita yangirika, aramugara ibirenge, iki gice cyo hepfo kirangirika, aragenda mu muntu utari umumaro, utari wo kwifuzwa. Bitunguranye umwana wari muzima, utunguranye umwana wari mu rugo rwiza, bitunguranye umwana wajyaga kwiga agenze n'imodoka, bitunguranye umwana wigaga ahantu heza, bitunguranye umwana waryaga 3 ku munsi, bitunguranye umwana bajyanaga mu myicungo, bitunguranye umwana ubuzima bwe burangirika. Urugamba rurakomera, rurakomeza. Ngo barangize basaga nta kundi byagenda. Keshi abantu bahunga bava mu mujyi, nta muntu uhunga aza mu mujyi, abaza mu mujyi n'abahungutse. Ndagira ngo mbwire umuntu wese uri muri uyu mujyi avuye mu cyaro, warahungutse. Dushimira Imana mu gihugu cyo mu ijuru kuri aho Imana yashimye kuburi. Duhereze Imana icyubahiro. Arangije ngo baramanuka bageze ahantu mu cyaro, ahantu bitiro de bari, na ahantu hafite izina ribi, ahantu y'izina ry'icyaro ry'igiturage ribi, ahantu hatifuzwa, ahantu hadafite amateka mazima. Najyaga numva inangaha hari ahantu bagiye bahindurira amazina kubera ko hari hafite amazina mabi. Ngo baragenda bageze aho ngaho basanga nta yandi mahitamo bafite. Umwana wabayeho neza, umwana wari ufite papa uzwi, umwana wari ufite amayesikoti amuherekeza, yari afite abamugendaho hafi na kure. Umwana wari ubayeho muri ubwo buzima, yisanga akeneye akagare nako atari bukabone, yisanga ari mu buzima bubi butunguranye. Arakugende bamusize mu cyaro ngo barebe umuntu muzima wamwakira, baramubura. Basanga hari umutindi uhagarariye abandi batindi mu cyaro. Barangije ngo bariho bamushyira, babwira ngo ngaho niho ibihe bikugejeje, nta yandi mahitamo. Ibyaso byibagirwe, iby'ubuzima bwo mu mujyi byibagirwe, ibyo kugenda n'imodoka byibagirwe, ibyo gutura heza byibagirwe, iby'abakozi byibagirwe. Dore aho igihe kigushyize, naho ngaho ugomba kuba ubuzima bwa Mefibosheti ukomerezaho. Imana yo mu ijuru nishimwe. Iyo tugeze aha ntabwo tuvuga ngo haleluya, ahubwo turavuga ngo Imana yacu ishimwe, Imana yacu ikomeze umurimo, tuyihereze icyubahiro. Birarangira ubuzima bubwo ngo bigere nyuma gatoya. Uwitwa Dawidi intambara birarangiye, irangiye abarongeye, yambaye umwenda wa cyami, yicara ku ntebe y'abami. Ngo arangize yicare kuri iyi ntebe, yibuka inkuru z'urugendo, yibuka havuye n'ahageze, yibuka bamufashije. Asanga ni Yonatani wabanye nawe. Aravuga ngo ninde wansuye ku munsi utari wo gusurwa, ninde wampamagaye mu gihe kitari cyo guhamagarwa, ninde wanyambitse mu gihe nari nambaye ubusa, ninde wampaye agaciro mu gihe nari ndi mu gihe cyo gutahabwa agaciro. Aravuga ngo mu bantu nibutse umuntu witwa Yonatani. Ndagira gutangarize muri aya materaniro, sinzi ukuri bubigenza uhereye nonaha no gukomerezaho. Ugenda uba umuntu w'umumaro ku muntu ugukeneye. Imbaraga zari kuri Yonatani, ntago zari kuri Dawidi. Ntago Yonatani yari afite umwanya wo kujya kwita kuri Dawidi, kuko yari afite imbaraga ziri hejuru ye. Ariko agira umutima hamwe no gusenga Imana, amenya igikwiriye mu gihe gikwiriye. Mwuka w'Imana kuyobore. Ndagira ngo utangarize ngo muri iri teraniro ukwiriye nawe ubwawe gushaka umuntu ubika amakano akajya kagendana. Nta wamenya, we never know. Uyu muntu ashobora kuzakira ariko agakira akubitse ku mutima. Niba hari ikintu cyanezeza umuntu, ni ukujya kubona ukabona umuntu asohotse kuri yellow paper, kuri rwa rupapuro rw'umuhondo ruvugwa ngo uyu muntu yatoranyijwe, ashyizwe mu mwanya runaka. Ariko wamwitegereza urimo umureba kuri yellow paper, ukibuka yuko hari umunsi wamusuye arwaye,
hari igihe tubona umuntu yazamutse kubona ko tutubatse amateka nawe ugasanga ntacyo bitubwiye, ariko iyo azamutse ariko akiri hasi mwarabanye uravuga ngo nanjye amaboko nzamura arabonetse. Duhereze Imana icyubahiro. Yesu nashimwe. Ngo birangire abarahamagaye, Dawidi arabyibuka, maze kubyibuka arahaguruka arabaza ati n'undi uri hano? Baramumubwira, arabwira ngo igira hino nkubaze. Aravuga ngo mbese nta muntu warokotse, nta muntu wasigaye? Nubwo amakuru ufite bishoboka kuba nta muntu wasigaye, ariko nta muntu wasigaye wo mu muryango wa Sawuli ngo kugira ngo mugirire neza ku bwase. Ako kantu ako bwira umuntu mwegeranye kuba uraha gusa umwana wawe abyungukiyemo, kuba uri hano ubukwe bw'umwana wawe burabaye, kuba uri hano kuba uri ahangaha gusa wateranye uba mu nzu y'Imana, kabone n'ubwo waba umukurura ntiyemere gukururukika ngo agere mu nzu y'Imana, ariko wowe kuba uri hano ukayiramya ukayihimbaza, Imana igiye kumanuka ivuge ngo nta muntu ukeneye kugirirwa neza wo mu muryango w'uriya muntu uba mu nzu y'Imana. Komera Imana mu mashyi. Ibi turi gukora ntabwo turi gukora ubusa. Imirimo myiza iraranda, nayo iraranda. Hari imirimo twebwe tuzahemberwa, ariko nk'ubu hari ibintu ngewe ntahembwa kubera imyaka yanjye, ariko ibyo bintu Cedric azabifata. Ubu ntago Imana yamumugisha wo kwirwa nirukanka amahanga njya kumara iki n'imyaka yanjye, ariko mfite abana bakeneye kwiruka mu mahanga, mfite abana bakeneye kubakwa, amazina yabo akeneye kumenyekana. Iryanjye niyo ryamenyekana imyaka 10 nkaba ngiye mu retirement, ariko dufite abana ubuzima bwabo burambye, ubuzima bwabo bukomeje. Ibyo utazahembwa kubera imyaka abana bawe bazabihabwa. Aho utazatura kubera impamvu abana bawe bazahatura, aho utazicara kubera impamvu abana bawe bagiye kuhicara, kubera ko wagaragaye neza mu maso y'Imana. Komera Imana mu mashyi. Abaramubwira ati mbwira nta muntu warokotse ko ndi kumva ntari bukomeze kurya, ntago ndi bukomeze kunywa, ntago ndi bukomeze kugenda mu mamodoka meza, ntago ndi burare muri ariya ma etage, ariko ntaramenya ko nkoze icyo nkwiriye gukora. Ndumva umutima undya. Hari umuntu wagize neza, hari umuntu wakoze umurimo mwiza, hari umuntu warebye urusengero abona rukwiriye kurimbishwa, arangije ararurimbisha. Nimumbwire nimba uyu muntu hari ikintu yigeze agororerwa. Nuko Moridekayi byagenze, yaburiye umwami, amaze kuburira umwami birandikwa birabikwa, ariko habura umuntu umwitaho. Ngo ariko mu gihe kimwe umwami abura ibitotsi nta ntambara, abura ibitotsi nta nkuru yo hanze yabayeho, ariko Imana imubuza ibitotsi, iravuga ngo urasinziriye, ubwuwe neza, urimo urarya uraryama, ariko hari umuntu natekerejeho ko akwiriye kugirirwa neza. Iryo joro umwami abura ibitotsi, aya masaha nihagira umuntu ubura ibitotsi kubera kukwiriye kurengerwa n'Imana. Komera Imana mu mashyi. Arangije baramubajije, undi nawe aratangira. Dufite abanyamakuru rero bataraba umwuga. Baramubajije ngo ninde uhari? Aramubwiye ngo hari agahungu kamwe karokotse, ariko aka gahungu nubwo wari utekereje neza ko ushobora kumugirira neza, ariko sisiteme y'isi ntabwo ishobora kumwakira, kubera ko amakuru avuga yuko abantu nk'abo bamugaye ibirenge ndetse n'izindi ngingo ntabwo ari abo kugera ahantu. Amakuru avuga yuko umuntu ufite imiziro nk'iyo ngiyo adakwiriye kugera aho abantu bari. Nubwo wari utekereje neza, wari ukoze ikintu cyiza cy'abagabo, ariko uyu muntu ntabwo biri bukunde, afite impamvu zitamwemerera kumugirira neza, yamugaye ibirenge. Uyu munyamakuru utari uw'umwuga arangije atanga inkuru batamubajije. Mbwirira umuntu mwegeranye ngo Imana ikurinde umunyamakuru utari uw'umwuga. Ngo ariko ngo mbwira ngo hariya mu rusengero ngo ngiye ngo nabuze umukobwa. Niba hari ibyago bibaho rero,
ni ukurangisha umuntu umubaza umugeni, ukabaza umuntu w'umunyamakuru utarabigize umwuga. Umunyamakuru utari uw'umwuga arakubwira ngo se ngo wowe ukagira Imana we, ngo nanjye mbabona kuri umbwira gute ko dufite korale ebyiri zitashobora kubonekamo umugore, wabivanye he? Uri umunyamakuru utari uw'umwuga, Imana igukure muri twe, ibanze ugende igutunganye, uzagaruke mu bantu, ukwiriye kujya mu bantu mu izina rya Yesu. Dufite abakobwa bakwiriye gushyingirwa ndetse banageze. Mwabahungu mwe kebuka. Hari uwo Yesu yabajije ngo uri kubona iki? Ngo ndi kubona ibiti bisa n'abantu. Byagenze bite? Ati ndabona ibiti bisa n'abantu. Aravuga ati umuntu akeneye kongera gukorwaho. Arangije amukoroho bwa kabiri. Mwabahungu mbasaba Imana yo mu ijuru ibakoreho mwo bwa kabiri, murebe mukebuke, mwe kwitiranya ibiti bisa n'abantu. Abakobwa barahari, abageni barahari, twirukanye iyo myuka mu izina rya Yesu. Duterera abakobwa umwaka. Nyamakuru babiri. Buriya se ntuza ntuba umureba? Ntahora ahangaha ntabatambira Imana, ntabakora umurimo w'Imana. Ubona atari muzima se? Data muri bazima, muri nabeza, muranageze, muranagiye. Ngo kandi wumva arumvise. Tegura uruhimbi neza, bagiye gutondekana hano tuberekana. Umva nkubwire rate we nyirabyo. Ndavugana n'umuntu urimo abyumva nyirabyo. Ibihe byaguhaye kuwihisha. Ibihe byatumye wihisha. Urahura nabo mwiganye, ukireba ukabareba, ugasanga urira bari kwa Makiri, bazi ko wapfuye kandi uriho, bazi ko utakigera muri uyu mujyi kandi urahanyura buri munsi. Ariko urireba wabareba, warangiza ukabihisha. Ariko navuze natumwe ngo nkubwire ngo igihe kiguhuje nabo. Igihe kikuzanye mu bantu. Igihe kikuzanye mu bantu. Igihe kikujyanye muri salo. Igihe kikujyanye muri salo. Igihe kikujyanye muri salo ifite izina rizwi. Ndimo ndabwira umuntu iminsi yavanye mu kwisokoresha ahantu heza. Ndimo ndabwira umuntu utakimenya amakuru y'ahantu heza habaho. Ariko igihe kirakugaruye. Aramubwira ngo nimugende mumunsanire. Barangije baragenda baramuzana. Bamaze kumuzana aramubwira ngo igihe kirageze. Iminsi yawe yo kuba mu cyari irarangiye, byakire. Iminsi yawe yo kwambara nabi irarangiye, byakire. Iminsi yawe yo gutura ahantu habi irarangiye, byakire. Iminsi yo guhora mu buzima bw'amadeni irarangiye, byakire. Iminsi y'ubuzima bwo gupfundikanya irarangiye, byakire. Iminsi yo guhora usabiriza irarangiye, byakire. Iminsi yo guhora usaba imbabazi wikopesha irarangiye, byakire. Iminsi yo guseruka irageze, byakire. Komera Imana mu mashyi. Twasomye irindi jambo. Haleluya. Umugaragu w'Imana ahura na mugenzi we,
aramubwira ati akaba karabaye, ibintu utari uzi ko bishoboka byashobotse, ibintu utari uzi ko bibaho bibayeho. Ya bya bindi byari byarahanuwe ko bazakora ubukwe, bimwe byari byarahanuwe ko nawe azurira indege akagenda, bimwe byari byarahanuwe ko nawe ubuzima buzahinduka, bimwe byari byarahanuwe ko Imana ihinduye amateka, bimwe byari byarahanuwe ko abana be bose bazashingirwa kandi bagakora ubukwe bwiza, bimwe byari byarahanuwe ko azasaza neza, bimwe byari byarahanuwe ko azakira. Ngwino urebe birimo biraba. babandi warageze aramubwira, ibyo uvuga ntago ubizi, amakuru nge ndayafite, ntibibaho mu buzima, ntago bishoboka, nta cyiza cyava i Nazareti, ntago bariya abana be ugendereye ku kuntu bize, ukurikije ikigo bizemo, ukurikije uburyo babayeho, ukurikije aho batuye, ntago byakunda. Ntago bakurira indege ngo bajye kwiga hanze, ntago byakunda. Ukurikije ahantu basengeraga ku Muhima, urwo rusengero barimo bavuga ko ari rwo rwa mbere mu gihugu, ntago byakunda. Ukurikije ahantu bari hahandi muri za nguni, ahantu bicaraga ku mafosi ari mu mwanda, aho abashumba bicaraga umunuko uzamuka, ntago byakunda. Ko ifoto unyeretse y'urusengero ari rwo basengeramo, ntago byakunda. Ko iriya foto unyeretse uriya mubyeyi n'abana be bari ku nzu yo hejuru barimo bifotoza, ntago byakunda. Hariya ntago ari hatuye, ahubwo ni ahantu yari yagiye gutiraho kwifotoreza. Undi aramubwira ati va mu rwenya, iyabivuze yarabiko. Aramubwira ngo ntago ufite igihe cyo kudisikita nawe, nkubwira yuko Imana igira neza, ahubwo noneho igihe kirageze ngaho kukubwira ko Imana igira neza, nkwereke ibihamya. Bwira umuntu mwegeranye ngo nanjye ndi igihamya, no kuba uri muri uyu mujyi ni igihamya, nuko nguko usa ni igihamya. Muri ibyo aravuze ngo ntizatureka ngo twandagare, nabyo ni ibiki? Ni ibihamya. Aramubwira ngo nta cyiza cyava i Nazareti. Arangije aramubwira ati ngwino rero sasa urebe kwa Ngarambe hakurya iyo ngiyo, wa muhungu we w'umuhungu witwa Ndahaye Jene, uyu munsi Imana yamwongereyeho irindi zina ku izina rye. Haleluya, ihereza icyubahiro. Nyuma ya cya gihe birirwaga baza kureba ko nashizemo umwuka ngo bashyingure, icyo gihe cyambayeho nari i Nazareti, bakajya bareba, baramvuje bararambirwa, baramvuza barananirwa, barangije ibyo kunyirwaho birabananira, barangije bafata umwanzuro wo kuzajya basiga mu cyumba bagakinga bakigira mu mirimo yabo. Ntago nari umuntu, ntago natekerezwaga ko nazavamo umuntu. Ibyo birarangira, bakajya bohereza umwana ngo azakingure arebe ko narashira mu mwuka, yarangiza agasanga yari izi ko uyu munsi nzaba mpagaze hano impagararaho. Imana yaguhagazeho ikurindirije ikindi gihe, cyangwa kumubwirire iburyo n'ibumoso, mubwire ngo Imana yaguhagazeho ikurindirije ikindi gihe. Uyu munsi mpagaze muri ngwino urebe, umuntu uri muri iri teraniro, Imana igushize muri ngwino urebe, Imana igushize muri ngwino urebe, Imana iguhinduriye icyiciro, igushize ngwino urebe. Ninde mbonye utwaye imodoka? Niwe iriya jipe mbonye ni iyande? Niwe. Ko mbonye asa na Madarina, none yaba ari we? Ko mbonye se atarabasha no kwiyogoshesha neza, ko atarabasha gushyiraho agakupe, ko atarabasha gusa n'abanyamujyi, ariko bigenze bite? Niwe mbonye cyangwa si we? Bazababwire bati ni. Reka mbabwire, ari ikintu Imana ikora ukabona ni iki Nazareti. Hari umuntu muhura agigira na vora ukavuga uti iki ni cyiza Nazareti kabisa. Haleluya, haleluya. Hari umuntu winjira mu gipangu ariko ugasanga ntago amavuta y'amafaranga aramukorera, ariko nyamara hari icyo yabaye yakoze. Ukareba urupangu yinjiramo ukamubwira ngo ba nyiri hano bari hehe, yarangiza akakubwira ati nta wundi nyiri hano ni njye.
ndagutangariza ngo iby'i Nazareti hari icyiza kihavuye. Mu bana bawe hari ikivuyemo, mu mugabo wawe hari ikivuyemo, muri iriya bizinesi hari ikivuyemo, nyuma yarya amahane yo mu rugo mu gusenga kwawe hari ikivuyemo. Ntago watekerezaga yuko uriya mugabo yagaruka. Akira, akira. Ntago watekerezaga ko umutima w'uriya mugabo wagaruka, ariko magaza hera h'Imana uraje gushima. Amagambo atavugaga agiye kuyavuga, ibyo yari bagiye kuvuga agiye kubyibutswa kubivuga. Umutima we turawugaruye mu izina, mucakira umwibikeho. Niyinjira mu rugo uhita uvuga ati vuga si byo ukwiriye kuvuga babimbwiye. Genda utegure neza, umwitegura araje kandi aje atari wa wundi. Icyabereye i Nazareti kibereye iwawe. Ntago byashoboka nyuma y'ubuzima bayemo, nyuma y'amashuri yize, nyuma y'umuryango, nyuma y'inyanya acuruza. Hari abantu bacuruza inyanya z'ibimene barindira yuko bwira kugira ngo babone abakiriya. Uyu muntu yamaze kwiyakira, ameze nka Mefibosheti, yumva byararangiye, ariko kubera umugambi w'Imana ugusohoreyeho irabikoze kandi bikoreye kwiyubahisha. Iki nacyo ndakivuga. Tujya mu mabanki tukaka amakredi, ariko bakavuga ngo kugira ngo tuguhe kredi birasaba ko umaze amezi 3, 4, 5 ukorana natwe, kandi bikagaragara ko muvoma ya banki ya konti yawe igaragara neza nk'umuntu ufite ukuntu wiyizeye. Kugira ngo tubashe kugira icyo tugukorera birasabwa ibyo ngibyo, ariko ndabwiwe ngo nimbabwire ngo harimo nabi Imana igiye gukopi neza yayo. Byakira ukomera Imana mu mashyi. Ntacyo urakora cyatuma Imana ikwitaho, ntacyo urakora cyatuma Imana igutekerezaho, ariko iravuga ngo kubwanjye nzabyikorera, nta kizatuma izina ryanjye ritukwa. Imana iragukopye ahubwo uzayishyure. Umva, hari ibyo Imana ikora kubera impamvu. Uwitwa Zakayo yagiye kureba Imana, ajya kureba Yesu atavuye mu masengesho, ahubwo yaravuze ngo ngomba kureba Imana. Uwo Yesu numvishe uhagarariye umujyi, wafashe umujyi, uwo Yesu ni bwoko ki? Arangije arirukanka ajya kumureba, ngo agezeyo asanga ntago bikunda ko ari mubashe kureba Yesu. Ikintu yamenye cya mbere ni iki? Yarigenzuye, yarimenya, amenya ko ari mugufi. Aravuga ubwo maze kumenya ko ndi mugufi ntago nareba Yesu kandi ndesha gutya. Ikosa ribi kuruta yandi ni ukutimenya ngo wisobanukirwe. Arangije aravuga ngo hari icyo nkwiriye gukora, ariko nanjye narangiza nkabona iki? Nkabona umwami Yesu. Aravuga ngo ubwo ndi mugufi ngiye kurira igiti, ariko ndataha mubonye. Yewe mugufi we, yewe muntu mugufi mu gakiza, yewe utarakira Yesu, uri mugufi ariko urira igiti, nawe uramutahana nkuko natwe turi bumutahane. Dukomere Imana mu mashyi. Hari abantu Imana ikopye n'ukuri kw'Imana. Yesu wabambwiye ku musaraba i Golgotha, ariko mvuge ngirene, uzi gusenya urugo wagizemo uruhare, Imana yarangiza ku bw'ubuntu n'imbabazi zayo, yarangiza ikongera ikarwubaka, ukihana unashima. Komera Imana mu mashyi. Haleluya. Hari icyiza kivuye i Nazareti. Abanyamakuru bataraba umwuga, ari ikintu Imana ikora. Wajya kubona ukabona umuntu ku kibuga cy'indege, barangiza agapostinga, barangiza bati yaraherekeje murumuna we kwa se wabo. Nta nubwo ari murumuna wawe kwa nyoko, reka da, nuwo kwa so wanyu hiryo nyo kugira ngo bitakwegera. Ariko igihe kirageze ngo ye gupostinga iby'abandi aho gupostinga ibyawe.
ubuzima bwa fotokopi burarangiye, Imana iguhaye original. ubuzima bwo gusa n'uriho utariho Imana iburangije, iraburangirije muri aya materaniro, iguhaye kubaho uriho. ndabikubwira kuko bindimo. Mbwira umuntu mwegeranye ngo igihe cya Paul nayihangane ku buzima bwawe kirarangiye. ubuzima bwakomera shinyiriza burarangiye. Imana igushize mu cyiciro cya congratulations, felicitation, byakira ubiserebure, komera Imana mu mashi. itegure gupostinga inkuru nshya. Imana izanye inkuru nshya ku buzima bwawe. inkuru zishaje zirarangiye, inkuru zishaje zirarangiye, inkuru z'abantu zirarangiye. imbaraga z'inkuru z'Imana z'ibyo yavuze biratangiye ku buzima bwawe. haguruka wihanurira kuva mu cyiciro ujya mu kindi. umva, hagarara, vuga ngo nimutse kwa Makiri, vuga ngo nimutse Irodebari, vuga ngo mvuyeyo budasubirayo, vuga ngo ngiye kwa Dawidi, niho abandi barira, nanjye niho ngiye kurira. vuga ngo aho abandi biyogoshesha, nanjye niho ngiye kwiyogosheshereza. aho abandi bagurira, nanjye niho ngiye kugurira. uko abandi bagenda, nanjye niko ngiye kugenda. uko abandi batura, nanjye niko ngiye gutura. uko abandi basa, nanjye niko ngiye gusa. komera Imana mu mashi. mbega ibintu ndi kumva we, mbega ibintu ndi kumva we. mumbwirire uw'iburyo n'ibumoso, banza uw'iburyo urakurikizaho uw'ibumoso. mubwire ngo ubuzima bwo kwigera Imana iraburangije. kwigera bisobanuye iki? tujya mu maduka tugafata imyenda, twarangiza tukigera, twarangiza tukayambara, tugafata za selfie, ariko twarangiza kuko itari iyacu ya myenda tukayikuramo tukayisubiza hariya, tukambara iyo dusanganywe. Imana irambwiye ngo nimbabwire ngo ubuzima bwo kwigera burarangiye. umva, ikigukwiriye ugitwara. cakira. intebe igukwiriye uyicaramo. cakira. aho ukwiriye gutura uhatura. cakira. komera Imana mu mashi. mushumba, ndwanaho. abakira ijwi ry'ubuhanuzi mukomere Imana amashyi. Imana yacu ni Imana y'amateka. Bwira mugenzi ngo Imana yihariye amateka yayo. Nibaje kuri Mifibosheti, wari wibutswe n'Imana, umwami amwibutse, aravuga ati mu muryango wa Sawuli nta nakamwe karokotse ngo nkagirire neza ku bwa Yonatani inshuti yanjye, yamfura ya Sawuli. Yasashimwe cyane. Bati bose barashize, hasigaye kamwe. Maze ngutanga amakuru, cyakora yatanga igice kimwe cyiza ikindi kibi. burya mu muntu habamo ibyiza n'ibibi. Havuga atariyo ariko ntijibura ku bantu. Ariko ibirenge bye ntibihagarara, yamugaye ibirenge. Nko kuvuga ngo warutekereje neza ko so kugirirwa neza, so no kuzana ibwami, uriya se wamushyira hehe? Wamugira neza se ugahera he? Ariko aravuga ati nimumunzanire. Yesu ashimwe cyane. Icyiza nuko byarangiye Mifibosheti yicara ku meza agasangira n'umwami Yonatani. Ese murumva muri literaniro harimo amavuta yagukura ahantu habi akagushyira heza? Hari umuntu wayasensinze yayumvise?
Haleluya, haleluya. Reka nanjye nkwitumire ubwira mugenzi wawe ngo humura, nawe Imana irakwibutsa. Yamayinga bimubwire basi, bimubwire uti Imana irakwibutsa nyamara. Haleluya, haleluya. Kandi buri muntu wese agira iro de bari hesha, gira ahantu habi ku buzima bwe. Imana rero ireba ikamenya, ibasha kugukura aho hantu naho igahindura amateka, nawe ukagira ishimwe. Ariko kandi ujye ugira neza wigendere. Haleluya, haleluya. Gose Yonatani yaratakiriho gose, urumva akabantu kugira ngo abapfe bashire, hasigare kamwe. Ngariko kamwe kasigaye nubwo kari kadafite isura yo kwifuzwa, kubw'ineza ya Yonatani Imana yakagiriye neza. Abivuze neza avuga ati wowe ujye ukora wigendere, nubwo utayibona kubw'iminsi n'ibihe, ariko abagukomokaho bazabona ineza yayo. Amen. Haleluya, haleluya. Ese hari abantu bashaka kwakira Yesu umwami n'umukiza, maze uyu munsi bagatangira umushinga wo kubona ineza y'Imana ku buzima bwabo? Yego, urimo mwicaye gatoya, maze tubaharire umwanya rwose pe. Uyu munsi ni uwawe. Ivuganye natwe ni Imana yo kwizerwa, ni Imana ihindura amateka, ni Imana ikuraho igisuzuguriro, ni Imana icecekesha amajwi yose y'abadayimoni. Abagutangira raporo mbi ngo uriya yarananiranye, uriya ntacavamo, uriya muryango ntacyahaturuka. Reka nkubwire, haguruka uba inyenyeri y'umuryango wawe. Haguruka maze ineza yinjira mu muryango w'iwanyu. Itaba Yesu maze aguhinduza amateka, akuraho izina ribi. Shyira ikiganza hejuru, shyira ukuboko hejuru niba uhari. Kandi Imana ishimwe, niba hari uhari rwose protokoli imufashe, imufashe. Haleluya. Tambuka uze muhungu mwiza, yizire ngwino n'undi wese aze. Haleluya, haleluya. Iyo batereye amagara hejuru, umwe asamaye undi agasamaye. Inyungu z'ubutumwa bwiza nizi, nuko abantu bahindukira bakegera Yesu akabahindura amateka. Naho twaturutse natwe, Imana ishimwe cyane. Kandi yaba umwe bakaba babiri mu ijuru impundu zikavuga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kahagarare hano, niba hari undi usigaye nawe nazi. Tambuka nshuti yanjye, nimuze, nimuze murebe hano. Imana ibahumugishe cyane. Amashyi menshi ku Mana yacu. Mutambuka muza bakomera Imana amashyi. Imana irungutse, ubwami bw'Imana burungutse. Yungutse abahungu n'abakobwa beza, bagiye kuyivugira, bagiye kuyiririmbira, bagiye gutangaza amakuru y'Isiyoni. Haleluya. Oh, haleluya. Imana dusengira komeye, ni Imana itabura guseruka, ni Imana yumva amasengesho. Iyo Mana dusengira komeye, Imana yacu. Iyo Mana dusengira komeye, irakomeye, ni Imana itabura guseruka. Iyo Mana ni Imana yumva amasengesho. Iyo Mana dusengira komeye. Aba bene data batambutse, abahungu n'abakobwa ba Yesu, reka dukomere amashyi ku Imana yacu. Baracyaza. Tambuka nawe mama, tambuka nawe niba usigaye ngwino. Uyu munsi n'uyu, igihe cyawe ni iki kugira ngo Imana ihindure amateka. Haleluya. Muri Yesu biremera, iwe muri Yesu biremera, muri Yesu biremera, naniranye biremera, muri Yesu biremera, muri Yesu biremera, muri Yesu biremera, ayiwe nimwizere biremera, muri Yesu biremera, ayiwe muri Yesu biremera, muri Yesu biremera, ayiwe muri Yesu biremera, muri Yesu biremera, muri Yesu biremera. muri Yesu biremera. Dushimiye Imana ku bwaba. Niba hari n'usigayeyo, Amen. umunsi wawe wenda urahari. Ariko reka nkubwire inshuti yanjye, niba nk'uko Imana yagukomanze, nawe ugenda ukora ibyo Imana ishaka. Mwakoze, Imana ibahumugisha cyane. Imana ibahumugisha.
Imana ibahumisha cyane mama. Yesu nashimwe cyane. Ariko ubundi waje umwuka w'Imana yagukomanza ati genda ngwino rwose igihe cyawe ni iki, nyuma y'uyu munsi, nyuma y'iyi saha y'umunota ntuzibiriyo. Haleluya, ntuzibiriyo, ntuzibihari, ntuzi icyo Imana ishaka. Nyabuna umva kandi wumvire, ubahiye Imana yawe iguhamagaye, hari impamvu zabyo. Iravuga ngo iki ni igihe cyawe, uremera kwiraga umubabaro kandi ukuruhura hari, ufite igisubizo cy'ibibazo cyawe ahari. Revera zana mikrofone maze watuze bano bahungu n'abakobwa beza, ubundi turi buze gusengera muri rusange. Yesu nashimwe cyane. Amen. Yesu nashimwe. Haleluya. Erega dusenga Imana ivuga, erega dusenga Imana ibona, Erega dusenga Imana ivuga, erega dusenga Imana ikora, Erega dusenga Imana ikora, erega dusenga Imana ivuga, Erega dusenga Imana ikora, erega dusenga Imana ikora, Erega dusenga Imana ikora, erega dusenga Imana ibona. Erega dusenga Imana ikora. Imana yakubonye kandi yavuganye nawe. Iyo dushaka gukorana nayo rero iravuga tugakora, natwe iyo tuvuze irakora. Isengesho ryawe rikumvikana mu ijuru maze ikakubera igisubizo. Revera bafashe maze tubasabire tubasengere. Reka muzamure ikiganza cy'iburyo. Mugiye gusubiramo aya magambo kandi neza, mudafite isoni, mudafite ipfunwe. Uko muhagurutse hagati y'abantu imbere ya Yesu n'imbere yacu, niko mudakwiye kugira isoni. Muvuge ngo Mwami Yesu, duhagaze imbere yawe, dutsinzwe n'urubanza kubw'ijambo ryawe, twemeye kukwakira ngo utubere umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Ibyaha twakoze byose ubitubabarire, kandi amazina yacu uyandike mu gitabo cy'ubugingo. Tubisabye mu izina ryawe ryera, amen. Amen. Mwerekeze ibiganza tubasengere. Uwiteka Imana ishobora byose, uyu mwanya mwiza turagushimiye kandi turaguhimbaje. Tugushimiye ko ijambo ryawe rikoze icyo waritumye. Dore rimaze kuroba kandi rirobya abahungu n'abakobwa, rirabakuzaniye ribashyize imbere yawe. Bamaze kwatuza akanwa kabo ko bemeye kwihana. Turabasabiye ngo bababarire ibyaha bakoze, byo bakoze kuva bakiri bato kugeza uyu munsi wa none. Ducagaguye imigozi yose y'umwanzi ku buzima bwabo, twirukanye imbaraga z'umubi zose kuri bo. Myuka mibi itsindwe, imbaraga za karande n'akavukire zitsindwe, maze baba abana bawe, babaye abana bawe, ngwino mu bugingo bwabo, kandi uhereye umunsi bagukurikire kandi bagukorere. Tugukomeye amashyi tugushimira mu izina rya Yesu, Amen. munyure hari Tabuke na mushiki wacu nguriya murebe, mugende baganiza hanyuma hita mwigarukira mu myanya yanyu. Dukomere Imana amashyi tuyishimira. Turambura ibiganza ku mukozi w'Imana tuvuga Imana imuhumisha cyane Pastor Jeanne, Imana imuhumisha cyane. Ijwi ry'Uwiteka rivuganye natwe ngo humura, Uwiteka araguhumurisha, kandi Imana nawe igiye noneho igiye kubikora, igiye kugutabara, igiye kuguha ibiguhumuriza, igiye gukora ibintu bizatuma bavuga ngo yasenze Imana. Amen. Amen. Nimuhaguruke rero mu myanya yanyu, tugiye gusenga dusoza. Ariko dusenga Imana tuvuga ngo Mwami, kubwira ijambo ryawe uriherekeze kandi risoze ibyaryo ku buzima bwacu. Icyo uvuganye natwe ugikorere kwiyubahisha. Amen. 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 Ndashaka kuba uwo wifuza Mwami, shimisha umutima wawe wera, zamuye ubugingo bwanjye bwose, wakire umvirize ukore, ngirende wundi utagira umugayo, bwiza buzira inenge mukunzi wawe.
tega ibiganza ngupfumbatishe amashimwe ngira icyo ushaka nesha gerageza ndakwifuza mu bihe nk'ibi mwami. rambura amaboko yawe dushima Imana. Data wera, data mwiza, mwami nyir'ibihe, uri umwungeri mwiza uragira ntazimize, uri umwungeri uziragiye kandi mu rwuri rwiza iruhande rw'amazi adasuma. Reka tugushimire cyane kubw'ijambo ryawe ryiza. Ni ijambo ry'umukiro, ni ijambo ry'umugisha, ni ijambo ry'ituza, ni ijambo ry'intsinzi, kandi warirahira uravuga ngo uherekeje ijambo ryawe kugira ngo usohoze ibyaryo. Kandi nk'uko unyurije ijambo ryawe umukozi wawe, tukumva icyo ugambiriye gukora, ni ikintu gituma ibyo washatse, ibyo wagambiriye, ibyo wateguye gukora ubikora, utitaye ku mvugo y'abana b'abantu, utitaye ku by'iminsi n'ibihe, ahubwo uje gukora ibyawe ku muntu wagambiriye kubikorera. Kandi ni ngewe n'ubwoko bwawe nk'uko turi hano mu ihema ry'ibunaniro. Soza umugambi wawe, ibahishe nk'Imana. Tsinda ibyo gutsinda bitsindwe rwose. Fata mpira imigabo n'imigambi yose y'umwanzi ku buzima bwacu, kubite hasi, ahubwo uzamura icyubahiro cyawe, uganze. Maze kuko tuzi neza kuri Imana itabasha kubeshya, kandi ukaba ari Imana isoza amasezerano, ubisohoreshe kwera kwawe. Gira neza abahungu n'abakobwa bawe, aba nabo wironyeye kubw'igise cy'Igorigota, kandi urabishimira kuko wemeye ko binjira mu ihema ry'ibonaniro, urutse wabanye natwe kubw'ijambo ryawe. Herekeza buri muntu wese mu ntambwe ze zose, mu cyerekezo cyose afashe, maze umugirire neza, usoze ijambo ryawe kuri we, kandi uduhane n'igihugu cyacu amahoro, kuko nta mishinga mu bishirira. Ntabwo watugirira neza turi ahantu hari induru n'intugunda. Niyo mpamvu utanze amahoro mu gihugu, utanze ihumure n'ituzo, tsinze ikibi cyose n'igisa nacyo, kugira ngo ibyo uvuze ibi tubibonere hano, tugubwe neza, tuvuge ngo Imana yavuganye natwe yuko izaduha umugisha, ikaduhindurira amateka, ndetse twebwe n'igihugu cyacu. Amahanga yose yareba akamenya ko twasenze Imana yumva, kandi Uwiteka yaduhindukiriye, kandi yatuvuze ijambo rikomeye. Ugize neza mwungeri mwiza, abera bose mu mpande enye z'isi ubagirire neza, kandi bakunirira ku manywa na nijoro ubumve, maze ubumvire kandi ugire icyo ukora kandi ugikomeze. Hagurukana n'ubwoko bwawe bagiye ku macumbi rero bagabe imbere, maze bagire mu ngo zabo amahoro. Tuzongere guhurira hano mu ihema ryawe dufite amashimwe y'ibyo wakoze. Warahinduye amateka mu buryo bugaragara, kandi tugisohoka, tukivaha, tucyumva ivuganye natwe, utangiye gukora imirimo yawe, kandi mu isi y'umwuka watangiye kubikora, kandi watangiye kubirema. Urakarama, ugize neza kubwo abashyitsi bacu bahirwaho umugisha, kandi ijambo nabo tuzi neza ko ryari ryabo, kuko baje bahura naryo, kandi warabiteguye, uritegura ubategura kugira ngo bahuze, maze bamenye ko uri Imana yababonye kuva kare, kandi uhereye kera ubazi. Niko bwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema, nakwejeje utaravuka, ngo ushyiraho kuba umuhanuzi uzahanurira amahanga. Muri icyo gituma aho uzagutuma hose uzabasanga, aho uzategeka ko uzagera hose uzahagera. Rero natwe turi hano kubw'umugambi wawe uhereye kera isi itararemwa. Urakarama, reka tuvuge makeya. Mwuka wera waduhaye umufasha, akomeze kuniha imini hitavugwa, tangira raporo mu gihugu cyo mu ijuru, ududubize tugubwe neza. Turasamye n'umutwuzuze kandi uduhaze, maze menyekane ko dusenga Imana ikora. Tugukomeye amashyi, tugukurira ubwatsi ku bwa byose ukoze kandi ugiye gukora, mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen. Amahoro y'Imana, kugirwa neza n'imbabazi no gusubizwa amasezerano bibane namwe iteka ryose mu izina rya Yesu. Muhoberane mwifuzanye umugisha w'Imana, muri ngo genda Imana ibigukorere mu izina rya Yesu, amen.